ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Mbahaye ikaze nanone rero uyu munsi Imana iduhaye kugira ngo twongere dusangire ijambo ry'Umwami Yesu. Tugiye kuganira rero ubutumwa bwiza, aho tugiye kurebera hamwe kuri iyi ngingo iri hano ku kibaho ivuga ngo isezerano rya kera versus isezerano rishya, cyangwa se uvuga ngo tugiye gukompara isezerano rya kera n'isezerano rishya. Tukaba tuzagira amapariti atandukanye, ariko ndagira ngo turebere hamwe isezerano rya kera n'isezerano rishya ukurikije icyo Bibiliya ivuga. Tukamenya ngo isezerano rya kera ni iki, isezerano rishya ni iki, no kubitandukanya. Kuko urumva hari igihe dufata ibintu mu mutwe tukaba tuzi ngo isezerano rya kera, isezerano rishya, isezerano rya kera, isezerano rishya, ariko tutazi ibyo ari byo. Kandi bivuga ko umugaragu w'Uwiteka ubwo azitambaye igitambo gikuraho ibyaha azabonera Imana urubyaro rwinshi, ariko abantu bakazaheshwa ibyo bintu no kumenya. So uko turushaho kumenya rero umenya ukuri, ukuri kukakubatura, ariko waba utazi ukuri ukabatwa. Alright, so nagira ngo rero tutangire tuvuga isezerano. Ubundi muri Bibiliya, muri Ikinyarwanda tugira amagambo, nimba nabyita make, nimba nabyita nguki, sinzi uko ndabivuga, ariko tugira amagambo. Aho usanga mu ndimi z'amahanga hari amagambo menshi, ariko mu Kinyarwanda byose akaba ari ijambo rimwe. Iri jambo twita isezerano, nko mu Cyongereza usanga habamo amagambo menshi avuga isezerano. Isezerano dushobora kugira ijambo promise, rikaba rivuga isezerano, umuntu akavuga ngo ndagusezeranije promise, ariko hakaba n'indi jambo ryitwa covenant, ari naryo twebwe tugiye kuvugaho cyane, naryo rikaba rivuga isezerano. Iri covenant niryo jambo tubona muri Bibiliya cyane rivuga isezerano, nubwo habamo na promise, ariko sindita cyane kuri promises, naza kuvuga kuri covenant, wenda ndavuga naho bitandukaniye promises na covenant. Ari naryo covenant hamwe ryitwa testament. Gusa okay, wenda biterwa n'amatradiction. Ubundi testament ntago, testament naryo ntago ari ryiza, covenant niryo ryiza cyane. Kuko testament wenda kamaze ntandukanye covenant na testament. Testament ni agreement umuntu agira abishaka cyangwa atabishaka, ukaba wabisohoza cyangwa ntubisohoze. Noneho covenant ho ni ikintu kiri rigo, tuvuge nk'ubu ngubu umubyeyi wanjye aramusapfuye, biri rigo nuko ngo byemewe n'amategeko, kuko ngenda nkavuga nti ibi bintu byose byari bya data muragenda mubinyandikeho, nkagenda nkerekana attestation de naissance, nkerekana attestation yose, nkerekana attestation de décès ko yapfuye, noneho ibyari bya data bigahita biba ibyanjye. Ibyo ni ibintu byemewe n'amategeko, biri rigo, bidashobora no gukuka, ntabwo bishobora gukuka. So nicyo cyitwa covenant. So muri testament bishobora gukuka somehow, ariko wenda hari igihe rikoreshwa kimwe hose. Niyo mpamvu ni byiza cyane ko dukoresha covenant. So iri jambo covenant mu gihe burayo rirakoreshwa rivuga, rikoreshwa ni jambo riba mu gihe burayo ryitwa berit. Iryo jambo berit mu gihe burayo rivuga to bond mu Cyongereza, to bond something ni to bind, kugira ikintu kimwe. Iyo tuvuze bond, abantu bumva bize shimiye bahita babyumva, icyo bita atomic bond, ama bond, gufata ibintu ama atome bakayahuza bagakora ikintu kimwe bikabyara bond. Cyangwa se wenda nk'abize ubwubatsi, twebwe mu bwubatsi icyo twita bond ni ukuntu dufata amatafari tukayaterateranya akabyara igikuta. So hari ukuntu tuyaterateranya ibyo bita butisi, ibindi bikabyita panderisi bitandukanye. Izo ni bond zitandukanye, bond ya butisi, bond ya panderisi, bivuga ngo kuguhuza ama building units akabyara ikintu kimwe, nibyo byitwa to bond. So bond, covenant, iri jambo rikoreshwa mu gihe burayo riza kuba mu Cyongereza to bond, ari nabyo byiza kwitwa mu Kinyarwanda isezerano. So isezerano rero rivugwa nk'iri covenant cyangwa se testament, bivuga ngo dufite ancien testament na nouveau testament, dufite isezerano rya kera n'isezerano rishya. Nibyo ngira ngo tuze kwinjiramo tumenye ni iki isezerano rishya, ni iki rihurira he, rivuga iki, cyangwa isezerano rya kera ni iki.
kubera yuko ndagira ngo mbivuge nkoresheje ibyanditswe hano mu Bakorinto ba kabiri hari ijambo Paul avuga Abakorinto ba kabiri gice cya gatatu avuga ko Imana yatugize ababwiriza butumwa bisezerano rishya cyo ni ikintu gikomeye cyane ababwiriza butumwa bisezerano rishya Abakorinto ba kabiri gice cya gatatu murongo wa gatandatu reka rero nsoma niyo yatubashije kuba ababwiriza bisezerano rishya bataraba inyuguti ahubwo nabo umwuka kuko inyuguti yicisha nabo umwuka uhesha ubugingo uruvuga ngo yatugize kuba ababwiriza ariko bisezerano rishya so nago abo umubwiriza w'isezerano rishya utazi isezerano rishya icyo ari cyo sibyo wewe ngo kugira ngo ube umubwiriza w'isezerano rishya mbere ya byose ugomba kumenya isezerano rishya niki kandi ntabwo ikintu cyaba gishya hatabayeho igishaje sibyo niyo mpamvu kugira ngo habe isezerano rishya bivuze ko hariho n'isezerano rishaje cyangwa se ariyo yitwa old mu kinyarwanda byaba ni rya kera ariko old something which is old ni ikintu gishaje uravyumva hariho isezerano rishya which is new ikintu kiri kikiri gishya hakabaho n'ikindi gishaje which is old something which is old ariyo yitwa mu kinyarwanda ngo ni isezerano rya kera okay so niyo mpamvu rero nshaka kugira ngo tuze kwigaho ikijyanye n'isezerano rishya ndetse n'isezerano rya kera ahantu bitandukaniye all right so iki kintu kitwa covenant cyangwa se isezerano bibiri igaragaza ko nta sezerano ribaho hatabayo kumeneka kwa maraso isezerano ryose kugira ngo ribeho habaho kumeneka kwa maraso wabisoma mu baheburayo gice cya 9 buronko wa 17 wenda reka masome ndakoresha ibyanditswe cyane kugira ngo tubyumve abaheburayo igice cya 9 umuronko wa 16 Okay isezerano ryo kuragara ibonetse hakwiriye kuboneka ibihamya ko wari sezeranije yapfuye Murongo wa 17 isezerano ryo kuraga risohozwa n'urupfu rwa nyiraryo rwonyine kuko ritagira icyo rimara rwose wari sezeranije akiriho Icyo gituma n'isezerano rya mbere ritakomejwe hatari kumeneka hatari ho amaraso donc isezerano ryose kugira ngo ribeho habaho kumeneka kwa maraso urabona ujya wibaza impamvu mu mico ya kera iyo umuntu yajyaga kugirana n'umuntu igihango bacanaga kunda bakanywa amaraso ujya wibaza impamvu yabyo nuko isezerano kugira ngo ribeho rikomere habaho kumeneka kwa maraso guhuza ubugingo uzarebe n'isezerano ry'umugabo n'umugore kugira ngo rikomere habaho kumeneka kwa maraso ibi ni Imana yakoze usanga umukobwa abafite imen ku buryo ki kugira ngo isezerano rye n'umugabo rikomere bivuzwe ngo habayeho mariage habaho kumeneka kwa maraso ni ibintu Imana yakoze biri na tiraruma kugira ngo isezerano rero ribeho habaho kumeneka kwa maraso niyo mpamvu isezerano ni Imana yagiranye n'abantu ritagombaga kubaho hatabayeho kumeneka kwa maraso so iyo umuntu afashe bibiliya gutya urabona bibiliya hano dufite bibiliya yera hano turarambura twamara kurambura hano imbere ku rupapuro rwanditseho ngo ni na nimero iriho nyuma y'amashakiro hakazaho ngo isezerano rya kera rero mubibona isezerano rya kera hano nyuma yaho twagera hano nyuma ya maraki tukabonamo kandi gapapuro kanditseho ngo isezerano rishya nyuma ya maraki hano haza kandi gapapuro kanditseho isezerano rishya you see isezerano rishya rero none umuntu agahita yibwira ngo isezerano rya kera ni uguhera ahangaha hari aka gapapuro isezerano rishya nanone rikava guhera hano hari aka gapapuro kuva muri Matayo kuzamura noneho mbere ya Matayo guhera handi hari agapapuro bikaba byiswe isezerano rya kera kandi ibyo bintu si byo umuntu ahita yibaza ati se bibiliya urayihakana no sinyihakana isezerano bibiliya iri clear ivuze ko isezerano ryose ribaho habayeho kumeneka kwa maraso donc nta maraso yamenetse nta sezerano ryabaye niyo mpamvu kugira ngo tubone isezerano rya mbere tutaribona tugendeye ku gapapuro kanditse muri bibiliya cyangwa irya kabiri kugira ngo tuvuge ngo iri ni isezerano rya kera cyangwa iri ni rishya ntabwo tubibona tugendeye kuvuga ngo ni agapapuro kanditse ngo isezerano rya kera cyangwa ni isezerano rishya ahubwo tubibona tugendeye kuvuga ngo hamenetse amaraso ashaje se cyangwa amaraso ya mbere hamenetse n'amaraso mashya
tukamenya ngiri gihaba isezerano rya mbere haba n'isezerano rya kera so ndagira ngo nkoreshe timeline nkunda gukoresha kugira ngo mbyerekane no kuvuga ngo isezerano reka iringi rinda ryita isezerano rya kera isezerano rya kera irinda za kuryita isezerano rishya isezerano rya kera n'isezerano rishya isezerano rya bibiri ivuze ko isezerano kugira ngo ribeho hagomba kubaho kumeneka kw'amaraso murabyumva amaraso atamenetse ntago isezerano riba ryabaye ikitubwira ko isezerano ryabaye nuko haboneka kumeneka kw'amaraso so isezerano rya mbere rero ni ryari isezerano rya kera ndagira ngo ntangaze ko riboneka mu kuva isezerano rya kera riboneka mu kuva igice cya 24 nibwo tuba tubonye isezerano rya mbere Imana yagiranye n'abantu reka amasome kuva igice cya 24 turera ku murongo wa mbere tugere ku wa 8 twihuta kuva tabo cya kabiri kiri muri bibiliya kitwa kuva gice cya 24 ndahera ku murongo wa mbere kansome nihuta kuri kubafite bibiliya nk'imfite hariho titre ivuga ngo isezerano ry'Uwiteka n'Abisirayeli rikomezwa Imana ibwira Mose iti uzamukane na Aroni na Nadabu na Abihu n'abakuru b'Abisirayeli 70 mwerekeje aho Uwiteka ari namwe musenge mukiri kure maze Mose abari we wigira hafi y'Uwiteka wenyine abo ntibamwigire hafi kandi abandi bantu ntibazamukane nawe Mose araza abwira abantu amagambo y'Uwiteka yose n'amategeko ye yose abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze tuzabikora urumva Mose abwiye abantu amagambo y'Uwiteka n'amategeko ye none abantu baravuga bati ibyo ngibyo Uwiteka yavuze tuzabikurikiza urumva habayeho gusezerana Uwiteka ababwiye ibyo ashaka wasoma guhera mu gice cya 20 Imana ibaha amategeko irayababwira Mose araza arayababwira amaze kuyababwira baravuga bati ibyo ngibyo Uwiteka Imana yavuze tuzabikurikiza habayeho kontra hari ibyo Imana ivuze hari n'ibyo abantu bemeye barabyemeranyije so si mu makontra yacu asanzwe rero habaho gusinya sinya rero y'Imana y'isezerano hagati y'Imana n'abantu ntaga ari sinyatire ahubwo ni amaraso reka dukomeze wumve baravuga ati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora noneho Mose yandika amagambo y'Uwiteka yose azinduka kare yubaka igicaniro hasi y'uwo musozi n'inkingi z'amabuye 12 zinganya umubare n'imiryango y'imiryango y'Abisirayeli ukari 12 batuma abasore bo mu Bisirayeli batambira Uwiteka ibitambo byoswa n'inka z'ibitambo by'uko barambahoro Mose agabanya amaraso mu bice bibiri bingana kimwe agisuka mu nzabya ikindi akimisha ku gicaniro yende igitabo cy'isezerano agisomera abantu baramubwira bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikura kandi tuzamwumvira umurongo wa 8 Mose yenda ayo maraso ayamisha ku bantu arababwira ati ngaya maraso y'isezerano Uwiteka asezeranye namwe nkuko ayo magambo yose ari urumva kugira ngo Imana isezerane n'abantu n'Abisirayeli isezerano Mose yafashe amaraso yafashe inka arazica haboneka amaraso ayashyira mu nzabya amwayasuka ku gicaniro andayasuka ayaminjagira ku bantu kugira ngo isezerano ry'Uwiteka n'Abisirayeli ribe ubwo urumva habayeho kumeneka kw'amaraso y'inyamaswa right nuvuga ngo ayo maraso amaze kumeneka nibwo isezerano nibwo habayeho sinyatire yuko habaye isezerano hagati y'Abisirayeli n'Uwiteka so nuvuga ngo isezerano rya kera iyo turivuze cyangwa isezerano rya mbere niri ngiri riri mu kuva igice cya 24 ku murongo wa mbere kugera ku wa 8 ni isezerano Imana yagiranye n'abana ba Isirayeli rikaba ryarakomejwe n'amaraso ariko ayo maraso akaba ari amaraso y'ibitungo amaraso y'inyamaswa niyo sezerano rya mbere Imana yagiranye n'abantu bivuze ngo igitabo cy'itangiriro guhera muri Edeni kuza ukagera hano ntago tuba turi mu isezerano rya kera igitabo cy'itangiriro ntago kiri mu isezerano rya kera oya
Igitabo cy'itangiriro ntabwo kiri mu isezerano rya kera. Isezerano rya kera itangirira mu kuva igice cya 24. Nibwo tubona amaraso ya mbere amenetse hagati y'abantu n'Imana bakagirana amasezerano bakemeranya yuko iby'Imana yavuze bazabyemera. Bamara kubyemera amaraso akameneka isezerano rikabarirabaye hagati y'Abisirayeli n'Imana. Isezerano rishya ryo rero riboneka ryari. Naryo ryongera rikaboneka mu Yesu ajya gupfa. You know Yesu yapfiriye ku musaraba. Yesu ajya gupfa muri Matayo igice cya 26. Matayo igice cya 26. Uhere ku murongo wa 26 kugera ku murongo wa 28 yamanje yasangira n'abigishwa be. Amaze gusangira n'abigishwa be. Afata ngo umugati arawushimira arawumanyagura arawubaha basaba barasangira, then aza gufata n'igikombe aragishimira arangije arabaha arababwira ngo ku murongo wa 28 hano aya ni amaraso y'isezerano rishya agiye kumenwa ku bwa benshi kugira ngo bababarirwe ibyaha byabo. Aya ni amaraso y'isezerano bivuze ngo isezerano rishya riboneka nyuma yuko Yesu apfa. Donc isezerano rishya ritangira nyuma yuko Yesu apfa, kuko nibwo amaraso y'isezerano rishya yaramaze kuboneka. Nyuma yuko Yesu apfa nibwo tubona isezerano rishya. Ndivuga ngo nito iyo tuvuze isezerano rya kera tukavuga n'isezerano rishya, tuba tuvuga mbere y'umusaraba na nyuma y'umusaraba. Isezerano rya kera ni mbere y'umusaraba, isezerano rishya ni nyuma y'umusaraba. Bivuze iki? Igitabo cya Matayo, igitabo cya Mariko, igitabo cya Luka n'igitabo cya Yohana, ibice binini, ibice byinshi byo muri ibi bitabo tuba tukiri mu isezerano rya kera. Nubwo ngo umuntu nasoma igitabo cya Matayo akavuga ngo wenda Yesu ajya ikana nako aho ni muri Yohana ajya mu bukwe bw'ikana arangije afata divayi, afata amazi ayahindura divayi akagira ngo ari mu isezerano rishya. No, ntago iziriya nkuru ziri mu isezerano rishya. No, isezerano rishya ubundi urebye neza ritangiriye muri Acte des Apotres. Ushatse kubyoroshya wavuga ko isezerano rishya ritangiriye mu byakozwe n'intumwa mbere y'ibyakozwe n'intumwa tuba tukiri mu isezerano rya kera, ariko nabwo rigahagararira mu kuva, kuko mu itangiriro tuba turi mu isezerano. Nzabisobanuraho naho tuba turi mu isezerano rishya. Okay, nzabisobanuraho neza, ariko igitabo cy'itangiriro ntabwo kiri mu isezerano rya kera. No, igitabo kiri mu isezerano rya kera no guhera mu kuva, nabwo guhera mu gice cya 20 kuza ukagera muri Matayo mu maevangile mu bice byayo mbere y'uko Yesu apfa. So Yesu rero amaze gupfa nibwo amaraso y'isezerano rishya yamenetse. Mbere rero yuko Yesu apfa ntago tuba twakagera mu isezerano rishya. Kandi noneho nanone ntago twavuga ngo isezerano rya kera none turatangirira mu itangiriro, ahubwo ahangaha mu itangiriro wenda mbivuzeho gato urumva ni niyo mpamvu kitwa igitabo kitwa itangiriro. Ni intangiriro, ni icyo twita mu Kinyarwanda iriburiro cyangwa se introduction. Bavuga ngo Imana aririmo ishushanya ibintu bigiye kuba, amasezerano abiri igiye gutanga mu gihe kiri imbere, akaba isezerano rya mbere hakaza no kuba isezerano rya kabiri. Niyo mpamvu ukunda kubona ubonamo amastori ya Hagari na Hagari na mukeba we ninde Sara na Hagari. Sara washushanyaga isezerano rishya, Hagari ashushanya isezerano rya kera. Ukabonamo stori za Leya na Rebeka, ukabona ukuntu Leya ngo yari afite ngo ijisho ripfuye ngo ariko Rebeka ngo abengerana cyane. Ibyo byose bikaba byari ibishushanyo bishushanya amasezerano Imana alliance ijya kugirana n'abantu hagati yayo nabo. Hakaba hazabanza isezerano rya mbere, hakaza none isezerano rya kabiri. Ariko igitabo cy'itangiriro mu kuri ntago kiri mu isezerano rya kera. Ni nk'uko muri Matayo, Mariko, Luka na Yohana ibirimo byose bitari mu isezerano rishya, harimo byinshi biri mu isezerano rya kera. Ibyo ndabivuga nkoresheje ikindi cyanditswe kiba ubona isezerano rya kera Imana irivuga iryita amategeko. Mu kuva igice cya 34 mu 28 Mose yanditse amagambo y'isezerano ngo niyo mategeko ukari 10.
bivuze ko rero isano rya kera niyo mpamvu Imana iri kurivugano yenshi ryita amategeko kuko na amategeko yahaye abantu mu gice cya 20 barangije baravuga ngo iby'Imana yavuze byose tuzabikurikiza isano rishya rero nabyo uko isano rya kera twagita amategeko isezerano rishya nanone nabwo twaryita Yesu kuko niwe Yesu nanone Imana yatanze cyangwa se ni Mose nkuko hano hari hari Mose hano hari Yesu wenda twazabyinjira magake gake twigisano rishya isano rya kera reka turekere hano iki gice nashaka kugira ngo tumaze tumenye introduction isano rya kera ni isano rishya bitangiriye he birangirira he noneho kandi kugira ngo niti umuntu nimba ari no gusoma bibiliya abashe kumenya ngo ibintu ndi gusoma ndi mu isano rya kera ndi mu isano rishya cyangwa se ndi hehe hagataho ngaho so rero imana ibaho umugisha tuzasubira turimo tureba gice cya kabiri tumenya none twinjira indani isano rya kera n'ikiri ryatangiye ryari gute birirangira gute ni kibere cy'Imana aritanze no kubera iki isezerano rishya yarizanye kandi hari hari rya kera noneho tunamenye iyi resulta ziva mu kuba hari ku isezerano rya kera n'isezerano rishya imana ibaho umugisha cyane